iyi ntambara ya Ukraine n'Uburusiya ntabwo izarangira. Oye, imbarwa ndandise. None se iyi nzara yaje mwisi bavuga ngo niyo yabiteje ntabwo izarangira. Asho, kandi utugiye kubura uvuru uyu mwaka nta musaruro. None se iyi ntambara iri kubera muri Congo ntabwo izarangira. Ashwe. Ariko faze. Urabona hari icyo bita alternative theory. The alternative theory ni ifilosofi ya masterize cyangwa yamenye ibintu bikorwa mu ibanga kandi byagenewe kuzana ibyago mwene mu. None washaka kugira ngo umwereke yuko ibyo yemera n'ibyo atesha atari ko biri bikaba intambara. Uko abantu bameze batyo, uyo ubunabagenzuye n'Imana ntibayemera. Yera kwa muzungu arije kumukubita igipfusi muzungu amaze kumbwira ngo nari maze imise gere gye ubyigisha abandi babwira yuko yisi akayunguruzo kayo kitwa ozone layer yakapfumwe n'imyuka iva mu nganda n'iyo yavuga gushira shuha ntabwo shuha gye tubita mu robo robo wowe urabyumva uti ubu ntabwo wemera ko akayunguruzo kagize ikibazo kizuba kabiri ndabwo ugeze kabiri ntabwo wemera kose ubushyuhe isi koko isi gafite ubushyuhe nakada biriya by'ubushyuhe ntabwo ari kwisi shuha no ni ikibazo kizura n'ibyo bya climate change bavuga ariko niho babiteye none mwene muntu bizamworoya kumukontrola ibyo uzambwira ngo kora ibazajya bikora wowe muri izo ntego izuzi ubona bamaze gusoza n'inkizihe iya mbere kwari ukurwanya ubutindi ukene ku isi none uburi yongera nk'intego y'uburinganire ruvuga uko yinjiyemo uri murasenya imiryango urazana ubusambanyi abantu bari yongera kuba ibyigenge intego yindi ni yo kurwanya education for all kuko abantu bavuze ngo bariga bino bya education for all is not true none icyo bakoze kubera ko ingufu z'abanyarwanda kuva kera barazitiye icyo bakoze bakoze uko bashobora kugira ngo abanyarwanda babagire bate bakore ibintu by'ingenzi igenda nemera icya mbere kubatandukanya bashingiye ku njyewe akakano karere kose ndakaza muri central eastern central africa nta bantu bameze nk'abanyarwanda rero reka mbikubwire abanyarwanda nibo bakaza kuva kuri atlantic coast kugira kuri indian ocean no kwihagarara no kuba abantu bujuje rega bari no kuba umuntu uzi ukuntu bishe savimbi ndetse savimbi ukabonye inkuru irimo kubita nk'ibi ngibi byandize icyanyishe ugaruka ku ijambo ngo muri 2025 hari inama y'abadayimoni izabaho ati kandi mwiteke ko hari ibintu bikomeye bizahaba none paseri ko turi mu 2022 ubwo hasigaye imyaka itatu n'amezi wowe nk'umuntu nkawe wavuze iki kintu uracyabihamye neza ko hari ibintu bizabaho 2025 yes none si ubikurahe uzi yuko ari porogaramu mu mwaka w'ibihumbi 2025 icy'ingenzi gikomeye muri ibyo abadayimoni nubwo bazaza gukora iyo nama n'ubundi ibyo bazakora byarati gukora ikintu cyo bita cy'ingenzi kigaragara nabwira abantu nicyo bita kugenda ntabwo nzi yuko abakomunisti bazagaruka ariko bafite amakuru yuko ariyo politiki filozofi igomba kuyobora abantu mu minsi iri imbere ubukungu no muri politiki n'imibereho y'abantu kugira ngo gihe mbimenye ni inkuru nataye aho nkura amakuru y'ibanga buri gihe icyo ni kimwe kizabaho 2025 yes ikindi kizabaho ni iki naba rwose abandi bantu bari active muri iyi minsi bashyushye imitwe ko ari abadive abandi se bugira ngo hari abandi bavuga bene wacu bari za kibeho barareba mu zuba ngo niho imigisha igiye guturuka abandi muri abarokore dore ejo bundi barimo bashyashyanye ngo afurika imipaka igiye kuvaho tujye tuvaha tugende tujye Tanzania ntawe ugufasheho hari wabihanuye ngo imipaka igiye gukurwaho yose igiye gukurwaho ndetse abantu bahana imigisha arababwira ati uba ufite akantu umufuka ntagakuremo ngo ntabwo kakirake ngo kabaye ak'imana uyu muntu ubivuze kafite imbaraga mu isi ubu n'ibizasohora niwasanga imipaka igiye gukurwaho koko ese iramutse ikuriyeho cyaba ari igikorwa cya mwuka kandi yavuze ko ari imana ibivuze ndetse abantu baragura ubu ntabwo dufite abapfumu nka ba magayari na nyirabiyo uzagende yivuze magana abantu bahurura bataga amatwi ngo bumve n'umuhanuzi ujya numva muri iyi minsi ugenda wiyasira ngo yahanuye ngo urupfu rwa Habyarimana ubu tugatabaza imeshake umuntu akarira kuri iyo kiri imyaka n'imyaniko kino gihe cy'imperuka cyo kwamamariza kristo kuza kuki tugomba gutandukana na paulo kuki tugomba gutandukana na petero kuki tugomba gutandukana na yakobo na yuda abantu bavuga b'inkwakuzi banditse muri bibiliya ibyo bavuze ntabwo bigeze bavuga ibintu bya prosperity ntabwo bigeze bavuga ibintu by'iterambere ntabwo bavuze ibintu byo gukomera kw'ibihugu na isirayeli ntibigeze bayihanurira ko izakomereka bigitangaza yesu yavuze yuko ahubwo ugiye kugusha ishyano umujinya uzaba uri kuri ubwo bwoko niyo mpamvu bazajyanwa ari imbohe mu isezerano rishya ni nde wahanuriye isirayeli amahoro wayihanura ute amahoro kandi yishe umwami wacu ariwe mwami wawe abo ngabo rero ni nabo batuma n'abayuda badashobora kwizera mbese umuntu w'umuyuda ashobora kureba ufata ibitaka by'iwabo ubyikoreye ngo utwaye umugisha twese mbega tuyimenye tumenye isi kuko abantu barayibamo ariko ntabwo bayizi abantu barapfa buri munsi reka twongere tugusuhuze nshuti mukundwa kandi mwene data wowe ufata umwanya ugakurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana turakwifuriza amahoro y'Imana no guhirwa muri byose aho uri kandi turasabira buri wese ahari kugira ngo Imana ikomeze kumurinda no kumuhera umugisha mu byo akora kandi twihanganisha abababaye abagize ibyago n'abandi bari mu
ntambara zitandukanye tubabwira ngo mukomeze kwiringira Yesu uko ari we gisubizo cy'ibibazo by'abari mu isi kandi ntagahora gahanze niko umunyarwanda yavuze kigira itangiye kigira niherezo ntago umuntu azahora mu mibabaro komera rero kandi umwami wacu azakugira neza uyu munsi rero turagarutse na Pastor Musisi ngira ngo muramubona imbere yanyu hanyuma reka tumwakire kugira ngo asuhuze abadukurikiye niturangiza adusengere twinjiye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi kare wa Pastor murakoze Imana ibahe umugisha ndabasuhuje wa Aaron ubwo ku gira umwete wo gukomeza gushakisha uburyo abantu bagenda baganira ku bintu byugarije isi turimo ariko cyane cyane inyoko muntu no kureba uburyo umuntu yasohoroka muri ibyo bibazo byose rero ndabashimiye cyane mbona umwanya wo gusuhuza abavandimwe bose bakurikira Iron TV hirya no hino ku isi bavura mu Kinyarwanda ntibagiwe n'abacu bavuga indimi zifitanye isanira n'Ikinyarwanda nk'Abarundi Abanyamurenge Abanyabwisho bo muri Rwanda Phone ya Congo abahangaza abafumbira n'abandi mwese Imana imujireho umugisha rero abari kuri za continents zose cyangwa imigabane yose igize umubumbe wacu nabari mu birwa bya hafi n'ibyakure mwari baho umugisha kandi bagirire neza murakoze rero reka turagize umwami Imana mbere yuko dukomeza Imana yacu ikomeye kandi ishimwa ubimara izina ryawe rikomeye akanya turakakumurikiye urumubane natwe baho umugisha twize utuboneze tubabare gukerwa kwacu byadukuruye mu byo twagiyemo tuvuga dukora gutekereza utwezeho umwami kandi duhe imbaraga ku bw'ubuntu kugira ngo tuneshe ibitugerageza n'ibidushuka n'ibiturwanya wowe ndabera bose bashyigeze hano ku isi kugira ngo urugamba rurimo rwa nyuma no kurimbura inyoko muntu umwami wanjye rwe kubakumbanya ahubwo bakomeze kuba bahamya kandi no kuba biringirwa mu maso yawe twiringiye kujya mu rubara natwe umwami turinde icyago turinde ikibi nidukomeza tubamaze inkuru nziza yavuye mu ijuru wa Yesu Kristo umwami wacu amen ya Pastor murakoze cyane hanyuma uyu munsi tujye kuganira ku nsanganyamatsiko ikomeye nifuje ko tuvugaho kandi abantu bakwiye kwiga cyane bakayimenya bakayisobanukirwa ku birebana n'isi turimo kuko abantu bakwiye kwiga isi bakayimenya kandi bajya bavuga ngo kwiga ni uguhozaho mu isi twubatse mu buzima bwo kwiga ngo tumenye njya numva radio Rwanda niba bakunda kuvuga ngo ngo icyambere ni amakuru bajya bakunda kuvuga ngo icyambere ni amakuru rero ibiturimo ni ugutanga amakuru y'isi kuko abantu benshi ntabwo isi barumva uburyo yangiritse n'uburyo umwanzi agambire kugira ngo amare abantu kandi azisasire benshi turashaka kugaruka ku isi uyu munsi turebe uko yubatse turebe ubwami buyiyoboye kuko kugeza akanya abantu ntibaramenya umwami uyoboye isi hari igihe ugeze gutanga ikiganiro uvugaho ugaragaza ku isi yobowe na Satani abantu benshi batanga komenti barimo barabihakana bavuga ngo ibyo uvuga ntabwo ari byo turagira ngo uduhe ishusho yose y'imiyoborere y'imitegekere y'imitwarire y'isi hanyuma turebe n'uwo turwana nawe tunarebe n'uko dukwiriye kumwirinda ya urakoze ikibazo cyiza reka mbanze ntange nabo ngabo bahakana ni byiza njyewe iyo mpakana ikintu nkizi noneho nkavuga ngo ya ibyo uvuze ibyo ntabwo ariko bimeze ngo dore ukuri nguko noneho abantu b'iki gihe rero ntabwo ibyo bahakana baba bizi kandi bakagira impaka zo guhakana byumvikane ko hari ikibazo kindi umuntu atamenye neza kiba kibarimo ariko twe tuzi kuko Satani ikintu cyo yibasiye ni ikintu cyitwa ukuri ushobora kugaragaza imigambi ye mu isi reba nk'uwo muntu yavuga atyo kandi ku rundi ruhande ndamubabarira urabona hari icyo bita alternative theory the alternative theory ni ifilosofi
ya masterinze cyangwa yamenye ibintu bikorwa mu ibanga kandi byagenewe kuzana ibyago mwene mu none washaka kugira ngo umwereke yuko ibyo yemera n'ibyo ateshye atari ko biri bikaba intambara muko bantu bameze batyo buryo ubunabagenzo yari imana ibayemera ntacyo bemera bameze batyo niya yemeye ni muri bwo yashyigiye idini ntazi ibyo ari byo iyo ugeze igeje no kubabwira iby'imana kandi batayizi none ukaza kubabwira n'ibyo bakayoye bazi Yesu yabwiye Nikodemu ngo ubwo tubabwira iby'ijuru ntimubimenye none ubwo tubabwira iby'isi ntimubimenye ariyo murimo none tubabwira iby'umwuka iby'ijuru muzabibwirwa ntimenya nicyo cyo dufite abantu nk'abo ngabo usanga barabuze byose kandi niba bari muri kategori yitwa yuko bizi burya rero kwiga kwacu mbaze nk'ugusobanura abantu bose bo gusa ikintu bazi ni programme bahawe urugero umuntu aravuka uko ubwo bisigaye bitagira cyane areshya irundi education isigaye itangira kare umwana ajya muri creche akava muri creche ajya muri nasari akava muri nasari ajya muri primary yava muri primary akajya muri secondary yava mu secondary akajya mu bita higher institutions of learning yakora imyaka ibiri umwenga kuzageza kuba doctor aba ari muri bibino bitabo bya asoma kandi ibyo bitabo asoma cyane yitabo ntabwo bibiri yibamo ntabwo ibamo akora akora akorona akora satani satani yamuteje ikibazo mu byo agomba kugashyiraho umwete ibyo ntabwo birimo kandi Imana yabwiye abana ba Isirayeli yabwiye ngo aya mategeko guhaye ujye kujyana kwinjirana mu gihugu cy'isezerano ndakwingize ntuzibagirwa ujye uyatekereza uryamye wicaye uri mu irebe ry'umuryango wawe uri mu rugendo hari n'ikindi ugomba kwitondera ujye uzirika ku nkomanizo z'umutima wawe Noba ibyo ngibyo no kuvuga ngo Imana icyo ishaka ho umuntu mu kuyimenya mu kumenya yo ubwayo icyo n'amategeko y'Imana dubaye mwisezerano rishye rero Imana iravuga ngo ntabwo bazongera kwigishanya ngo mubyuwite idukoreye gahunda ikomeye cyane yuko Kristo azatura muri twe cyo n'ikintu gikomeye cyane abanyabwenge bise ibintu bitekereza none nabo babipakiramo nabo niko bameze ahubwo bagera aho bakajya muri filozofi z'abantu none barangiza bakajya mu cyo bita bibiliya kononekara dore bibiliya ikivuga ku byerekeye abantu bameze batyo bibaye ngombwa yuko nkunda sinya nkunda kubona umwanya wo kukomanta ku bantu baba bagize ibyo bavuzeho oya nibyo nibyo ariko bashaka kugira ngo abantu bakanguke kandi nubwo bataka kuko ntacyo bivuze gusa nibura abo bayobesha bashobore kugira icyo bamenya Abefeso igice cya 4:17 aravuga ngo nicyo gituma mvuga ibi nkabihagarara nkabihamya umwami wacu Yesu yuko mutashyigenda nk'uko abapagani bagenda aba ni abantu b'itsinda ry'abantu b'abakristo Imana yashimye ikabihishurira Paul akababwira ati ndabihamya nabwo mushyigera nk'iki nk'uko abapagani bagenda none akavuga ngo kuko bagenda bakurikiza ibitagira umumaro byo mu mitima yabo byari bahawe ibyo batekereje n'abatekereje nk'uko ashobora kuyoborwa n'ishyari atuyavuze ibintu kuko yumva yuko birenze kwemera ko no gutekereza kandi ukurikije uko yize arumva ari igitangaza ibyo ntabwo akabaye agira ati ngenda kwenda umuzungu arigiye kumukubita igipfunsi umuzungu amaze kumbwira ngo ibintu nari maze iminsi ngerageye kubyigisha abandi mbabwira yuko iyi si akayunguruzo kayo kitwa ozone layer katumwe n'imyuka iva mu nganda none amaguru y'izuba uko turashe ibyo bituzaniye ibi byose n'ibyago muzungu usanadebura batariko ufite ikibazo none arimo n'umwirabura agaseka cyane kuko nakabaye nibura unanagira ihene cyangwa se ntahandi ariko kugeza igihe yarimo arakumva ubivuga niba mbivuga akajya kubimwe nabwo ati wowe ntabwo ibyo bintu ubizi ariko ati ibintu ndabizi niyo mpamvu ntari muri ibyo uvuga ibyo bintu ntabwo bibaho ati ikibazo dufite ntabwo ari ibyo
Niyo avuga gushira shuha nta gushuha. Twe tubita global warming. None ubwo sigaho bita ngo climate change. None zo pasi tukiraho ngaho ubundi. Wowe wowe urabyumva uti ntago wemera ka kayunguruzo kagize ikibazo kizuba kabiri. Ndabuhize kabiri. Ntago wemera kose ubushyuhe isi koko sigaho ifite ubushyuhe. Nakada biri ya byubushyuhe ntago ari uko isi shyuha. No, ni ikibazo kizuba n'ibyo bya climate change bavuga ariko nabo babiteye. Nibo bateze ubushyuhe. Yes. Bateze ubushyuhe. Bandise. Turaje ubatwereke. Ntago ari impamvu ko babereka. Uko bakorera mu ibanga ibi ni ibintu umuntu agomba kumenya niyo niyo ibintu bigiye gupfira ndetse bajya hariya bagakora n'abantu batera amabuye barakora mu bwenge burenze ubw'abantu ahubwo twe turababwira ngo mubumenye kandi ntacyo mwahindura tutubwira gusa yuko abantu bahindukiriye Kristo bagategereza urwaje bagahebera urwaje bakamenya yuko isi yarangiye bajya mu bwami bw'Imana ndetse Yesu ubwo yavugaga ngo abantu bari mu isi bazagushwa gihumura nibyenda kuba bazaterwa ubwoba n'ibyo bazumva n'ibyo bazabona ndetse yashaka kuvuga iki ni ibyo yashaka kuvuga ariko ntabwo baba abanyamadini baba ngo bimbona n'abahanga ntacyo babyitaho n'ubwo yashaka kuvuga ku byerekeye biriya byuriya batanze comment bahakana bavuga ngo waravuze ngo isi ngo ngo satani niwe muyobozi wayo bati oya imana se yaba yagiye he Yesu yaba yagiye he nibyo yashaka kugereraho ga kuvuga ngo abantu bahakana kuko nzi uko bahakana ntabwo bandi bazahakana Shabuje gusabumva ikintu kimwe gikomeye cyane. Umuntu yahakana umuntu umuswara ngo ari ibintu bibiri. Icyambere arangwa no kwemera ibyo atazi kandi akongera gahakana ibyo atazi. Byose ugasagara burujije. Ibyo atazi ko biraho akabyemera kandi ibyo yemera. Akomeza kubyemera kuri nta bizera ko yabyemera. None ibyazi ari ibyahakana nabyo. Urose kurabihakana kubera iki? Basagara ntazi nabyo ntazi. Jewe natwaye umwanya ariko cyo narushije je yabandi uriya muzungu uvuganye nawe ndafashe umwanya no kumubaza kuri cya turaganira ndetse kubera kumuhakwaho aza ari ukunyereka za websites aho nagenda nkashakisha n'amakuru yanjye ntangira ubu icyo nashoboye kuri Imana yampishuye gikomeye cyane nishimira Imana nuko bino bintu bibaho ku isi ari icya mbere nuko ari umugambi wa Satani icya kabiri nuko ibyo bintu biri muri Bibiliya iyo tuvuga ibya iyo tuvuga ubwiruvajuru ibyo biri kubera mu isi biri kubera mu isi birira bivuga ubushyuhe ibivuga iyo bivuga mu ncamake ikavuga ari ikigamijwe kandi ikavuga ko igikorwa muri iki gikorwa kigeze abantu batareba usibye yuko ababireba n'abafite amaso nuko barwanya Kristo Kristo niwe ufite umugambi Kristo niwe kugambirira ku Imana kugira ngo Imana icungure umuntu iyo dusomye ibintu byabereye muri Edeni ntabwo tuba dusomye inkuru mpimbano tuba dusomye iki ibyabaye Satani ntabwo rero yavuye ku izina Satani ahora atekereza ngo abantu ari abaheranye ko no mu ijuru avuye arwanya atsindirwayo urugamba rukomeye none ari mu isi kandi ari mu isi kandi azi uko afite igihe gito bityo rero akaba agomba gukora cyane uko bishobotse kugira ngo bigende bite se kugira ngo agere ku ntego zo gutwara abantu benshi bazajya mu kurimbuka ubu ngubu hari imyaka igihumbi azaba aboshye imyaka igihumbi ubundi arimo arayikora kugira ngo ayuzuze uretse iyo wumva uriya mushinga wa Roni ko ariwo bwa ko ariyo ntuza yo gushyiraho ubwami bwe inki Roni Roni ni blueprint ya leta imwe igiye gutegereza none se iyo abivuga iyo bavuga ngo intego z'ikinya gihumbi wo gutekereza intego z'ikinya gihumbi ni ukugira ngo ya myaka Satani azaba aboshye azaba yarakoze byinshi cyane mu gihe aboshye aba yarisasiye benshi kuvuga ngo ikinya gihumbi bafashe ntabwo ari ikinya gihumbi cy'imyaka turi gutambukamo tugenda ni ikinya gihumbi cy'iyo myaka yo gufungwa kwa Satani uzashake dictionnaire yitwa the Oxford Advanced English of Advanced Dictionary of Contemporary English cyangwa of Current English ushashye mu izo jambo ikinya gihumbi ni iki ikinya gihumbi igihumbi ikinya gihumbi ni ukuvuga ngo imyaka igihumbi itekerwa kuzaba mu gihe kiri imbere abantu batazi igihe bizabera ntabwo ari iyi turi kugendamo ashwi
none ni imyaka ari imyaka ariho periode y'imyaka igihumbi itekerezo yo kwizabaho mu gihe kiri imbere nuko uvuga ngo iyo ngiyo ubwo niyo bateguriye intego zo gusohoza muri icyo gihe cyangwa bari kuzisohoza muri iki gihe turimo reka njye ibyo mujya kuvuga amafisimanye no kubyibazaho no kubireba ntabwo ndi umuntu uhaguruka avuye ku rwego nkaza gutonga ntabwo ari iyi myaka n'abariya babiri bari babizi bizwi n'abake nabyo ngiye kugeraho mu kanya abo bakeya ubwo bakeya nibo nyine niyo batanga amabwiriza abandi bagasabira hejuru ntabwo bazi what's taking place iyo turi mu gihe kintu turi mu gihe cyane ubwo ujya urabikubwiye ubu turi muri iyo periyode ikomeye cyane ubu hari intego z'ikinyagihumbi ziri muri ibi byose kimwe mu ntego z'ikinyagihumbi zari umunani none ubu zabaye cumi na zirindwi imwe muri zo kwari ukurwana ku bintu byo kugira ngo twe guhura n'iki n'ihindagurika ry'ibihe kurwanya to combat causes of climate change kurwanya ihindagurika ry'ibihe yes urabirwanya sute kandi ari wo bitera iriya ni gahunda yo kongera gukusanya abantu hamwe icyo bita global solidarity ufata abantu batuye isi bose ukaberekeza ku rugamba barwana bose kandi bumva yuko bagiye gushira babarwana ishyize yuko isi bariho igiye kurangira irangijwe nabo ubwabo igikorwa cya muntu niyo kigiye kuzana ibyago ibyo bita icyo mu cyongereza bita ecological disaster igiye kuzanwa ari iki na mwene muntu kandi ni ibinyoma none mwene muntu bizamworohera kumukontora ibyo uzamubwira ngo ukore bizajya bikora uburyo azabitekereza yuko yibwira ko mu kubikora azaba yirengera ni ukuvuga ngo muri izi ntego z'ikinyagihumbi bari kuzisohoza muri iki gihe turimo uvuze ko zari umunani zimaze kuba cumi na zirindwi wowe muri izo ntego izo uzi ubona bamaze gusohoza ni nk'izihe bazishobora se iya mbere kwari ukurwanya ubutindi bukene ku isi none ubu uriyongera none si iyo ntego iri muri cya kinyagihumbi kisatanagoshywe urumva ni ukuvuga ngo iyo barabaza bakayidentifiye ibyo bintu yuko bagiye kubirwanya noneho bakaba ariryo ahubwo bakora kugira ngo abantu bicwe n'inzara bicwe n'inzara uko abantu bashoje uko abantu barwanye nk'intego y'uburinganire nayo irimo muri zone ya kane ubwo uko yinjiyemo urimo urasenya imiryango urazana ubusambanyi abantu bariyongera kuba ibyigenge intego yindi ni iyo kurwanya education for all kuko abantu bavuze ngo bariga bino bya education for all is not good education for all ngo abantu bose bagomba kwiga kandi ubwo urabigisha ubaremaza kuko ntabwo bazakora imirimo y'amaboko bose barabo ngo twarize turashaka akazi niyo mpamvu urugubu muri intambara mu bihugu byose by'isi ni bande batera imyigaragambyo muri kino gihe ku isi yose ni urubyiruko urubyiruko rurize rufite akazi uhereye muri Sri Lanka ukagera muri Mexico abantu barigaragambiza kubera iki ubukungu bwaguye bwagushijwe se nande buragushwara ba nyiri ubwite nkurikije amagambo yavuzweho n'uwitwaga Ettore Gotti Tedeschi wahoze ayobora banki ya Vatikani yaravuze ngo hagomba gushyiraho icyo bita World Economic Reset ubukungu bw'isi bugomba guhindurwa mu buhe buryo se zana korona akuzi ko nange iki kintu nacyumviseho korona yaraje ubu ngubu hari intambara y'Ukraine hano mu biyaga bigari barimo intambara yo mu biyaga bigari y'ingi yacu muri muza muri muventura ntishobora kurangira uyu munsi wowe urareba hariyo ibintu se yuko yarangira uvuze gutyo nari mfitemo ikibazo ngomba kuza kukubaza wenda tukiri aho ngaho iyi ntambara ya Ukraine n'Uburusiya ntabwo izarangira oye imbarwe nandese none se iyi nzara yaje mu isi bavuga ngo niyo yabiteje ntabwo izarangira ntashwe kandi ubu tugiye kubura imvura uyu mwaka nta musaruro none se iyi ntambara iri kubera muri Congo ntabwo izarangira ntashwe ngapaze oya abantu bashaka kubwira ngo abantu bakomeze bumve ko bazahora mu ntambara iteka ryose koko jyewe simpanura
je ndavuga nkurikije nk'umushakashatsi kandi kindi kitondero nziko satari mu gukora kandi arihutishaga kandi nzi yuko ibintu biri muri gahunda y'ikijyanye n'icyo bita Global 2000 hari ikiri cyo bita ariko twize kukiganiraho ngira ikihe ikitwa Global 2000 report iyo ngiyo irimo intego z'ikinyejana cya 2021 zira kuri 2021 nazo izo ntego twigize kuzigana nazo twize twarazize twazivuzeho cyane wewe wa izihe intego 2021 za Illuminati twarazize duko musara yivuze ku bundi buryo eh yivuze ku bundi buryo urumva neza ndo byo nyibyo ziriya ntego intego ya 11 irabe ngo tugomba gukora uko dushoboye ngo tugashyiraho conflicts misiyose akabaho za conflict cyangwa conflicts cyangwa imidugararo ku buryo abantu b'ibihugu byose bazananirwa ibyo bintu kubyikuramo maze bagahebura urwaje muri ya gahunda yo kuvuga ngo turamanitse niba hari ubundi butabazi bwaboneka nibuze budufashe byumvikane ko icyo gihe gisubizo ni ukuvuga ngo agomba kubaho leta imwe igategeka isi ibihugu mwese kuko ari igiye gusohoza ibyo bashakaga kandi iyo leta kuki ishyirwaho se ndabona ko tugiye kwinjira mu kiganiro bwacyo iyo leta igomba gushyirwaho ni porogaramu yatangiye tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'1976 leta imwe igomba kuyobora isi yes nibwo yatangiye icyo gihe gahunda iyo leta ubwayo nishe igiye gushyirwaho izasimbura iyo rundi kuko izabishyiraho ubwami bwa Antikristo ibu yiro ni iragaragara yuko mu gubere feria iraniwe yes the united nations is gutis gute kandi uri kutwereka ko ngo ibyo byose bimo kuba ari bo babikora nubundi ubu murimo wabo badufasha amaboko kugira ngo bakore ibintu biduprovoka hanyuma ni bananirwa noneho dutekereze ikikomeye kirenze icyo gicyo ngiye kuvuga nk'urugero sezi impamvu abanyafurika tujya dutekereza urashaka kumbwira yuko genocide iba ahangaha mu Rwanda uribwira yuko imbaraga zo kuyihagarika ntabwo zari zihari mu isegonda rimwe byaga kuba birangiye nubwo atazi imbaraga zira zikomeye rwose nabiro bihugu bidukikije bibaza avuga ati Uganda n'u Burundi ntibambuke byari se gutwara iminsi ingana ntako kanya ariko they were just prefer barabirebaga bati babirebe wagira ngo ngiye kureba ngo ugiye guhindura ikibazo kigiye kuba international ubwo uzaba wivitize other forces to come in bakagumaho ni mugende rero ikintu cyashekeje ubufaransa ko ari umwami mu bami icumi bategeka isi ngo rwarasabye kandi ngo rwasabye guhagaragaza ikibazo mbere gutabara rukomeye kuko warabonye yuko birangiye abantu bashize abandi barimo barahunga kandi muri abo bahunga harimo ababo batagomba kugwa mu maboko y'umwanzi wabo bakamenya ukuri kw'ibyabaye niyo mpamvu ngo urebe ibintu byose ntibisobanutse ninde wakoze genocide ninde warashe indege ibyo bagahora muri ibyo ninde wakoze ibi bagahora babigarura noneho kugeza igihe bazabihindura noneho na victim uhita guha akabaye victim wabaye victim ukaba wari ugirwaho n'urubanza biriya ni imikorere y'abanazi n'abanazi icyo bakoraga icyaha cyabo bwite ni wowe wazaga byarageraga ni wowe ukiryozwa kandi aribo bagikoze yes ni sisitemu ya nawe yabafashe ze y'abanazi ya abanazi that is the way forward niko isi imeze mbese abanazi ngo baragiye abanazi ni ideoloji mbese putin ya rwanda ku bitabariya bo kwa zelensky abahuriye ariyo murashaka kutuvaho bwanda mufite n'abazi bacu b'abanazi ariko maze tukiri aho ngenda gusubiza inyuma gatoya why kubera iki uvuze ko izi ntambara zitazahagarara uburusiya na ukraine kuki uvuze ko iyi nzara yaje bavuga ko yaturutse kuri ziriya ntambara hagati ya Ukraine n'Uburusiya ngo n'ibibazo mu isi byabaye ibibazo by'inzara n'ubukene biraturuka kuri ya ntambara iri hagati ya Ukraine n'Uburusiya cyangwa nabyo biri muri sisiteme yabo bateguye kera ikindi kuki uvuze ko muri Congo ibyaye mu Venetura na bariya na iriya gisigare cyangwa icyitwa ngo iki ukavuga ngo ntabwo bizahagarara kubera icyo bivuze ntabwo ushobora guhagarara kubera ko ese ahubwo banza wibaze kuki biriho mpamvu biriho nyine mu Venetura urumva yagiye kwishakira agafaranga
nabwara gafaranga babwishije muri eh bo barashaka kurwanda ngo batahe baje mu gihugu cyako ni impunzi abuze uko nabakongomani nabakongomani nyine nabakize none ziko kibabirukanye kandi ari gihugu cyabo usanje burenge ko babirukanye barabahuye erega ari n'ikindi kintu burenge bo ntabwo ari ahagara abakongomani reka kwa nyi Afrika dufite ikibazo Eu ganhei no mundo, eu era assim, pessoal. Eu ganhei muito dinheiro, ganhei muito dinheiro. Que você pava, pava, chuta, visa me cai. O mundo é haria, a hora o guarda has, haria, o anjo guisha. Eu vou ganhar o guisha, o uva. Eu vou ganhar varia, mano, varia zaruto. Varia mano, o guisha haria, a hora está brilhando, zomba, zamasisi, no guanda. Guau zaru guanda. O ano mudou nilo. Haria o vitada, Rwanda State. Akaburi cyo tada Rwanda Nation. Mhm. Ne? None se haba ya Kongo guti. Umva. Iyo tuvuze the Nation of Rwanda, ntabwo tuvuga Rwanda n'imipaka. Mhm. Abanyarwanda bose batuye. Ni Rwanda. Ni Rwanda, era ni Rwanda. Kuko bose ni abanyarwanda bari. Ni abanyarwanda bahatuye. Usibye no kwa abanyarwanda bahatuye. Nta nubwo bari abahinza. Ahubwo bari abanyarwanda bategekwa n'umwami w'Urwanda. Kuva kera kuva kera noneho bavuga ni kinyarwanda noneho ikinyarwanda kiravugwa muri bufumbira hariya hakurya hariya za kisoro hariya zabunaga na uvi nduruzirwa zivugira ukagenda ukagirira za masisi imbere no kuzabukuje nkiriya hafi na za rubero ikibazo abanyarwanda bagiye kubera gutotezwa n'ururimi rugenda rutagaciye akaza bitwa ngo naba abahumbi n'abandi nkabwo bakahatu ariko hariya n'abanyarwanda none icyo bakoze kubera ko ingufu z'abanyarwanda kuva kera barazitiye icyo bakoze bakoze uko bashobora kugira abanyarwanda babagire bate bakore ibintu bibiri by'ingenzi igenda nemera icya mbere kubatandukanya bashingiye ku kuri karemano yabo abamwe ari abahutu abandi ari abatutsi ari abatwa bikaba intandaro yo kuryana ubwabo ibyo n'ahari abantu barabihashyize niyo mpamvu uzumva bihakanye ubunyarwanda kandi n'abanyarwanda biyita abahutu abandi biyita abatutsi ngo sisi watutsi wa Kongo sisi wahutu wa Kongo ibyo ntibijya bibaho ejo bundi barabacyure buramuro ariko ibyo muvuga ngo abahutu nta tribe nimwe nta bwoko bwitwa abahutu mu momoko ya Kongo kandi bakaba barabatsinda abantu barabazungurikana barajya bazi ngo nibihakana u Rwanda barabaruhutse babaye abakongomani kumbe baragwa mu mutego ariko ibyo nta wabihagarika uko icyambere na mbere baradufashe baraturuka badukuramo ubwenge Kongo mu mwaka w'icyamagana inani mirongo inani na kane bajya gukora icyo bita the partition of Africa kugira ngo Afurika bayikemure iki Kongo ntiyari yo ariko u Rwanda rwari ruhari kuko u Rwanda cyari igihugu gifite n'ubuyobozi gifite n'uko kimeze niyo mpamvu mubwire n'abanyamurenge kuba ubu ntabwo ari abanyekongo ntabwo ari byo Kongo yabaye igihugu ari uko bayibeshye uko bakase kiriya gice cya Afurika cyitwa Kongo bakavuga ati ikintu cyitwa Kongo bakagita batyo ubundi babitaga ngo ni Kongo mbirigi noneho barangiza bo bagatangira kureba amoko arimo amwe bakayagenera buri ababirigi nibo bambuye abanyamurenge ubwene gihugu mu cyamagana cyenda mirongo itatu na gatatu icyari kigamijwe cyari iki se kwari ukuvuga ngo abanyafurika kubategeka you have to divide them and weaken them ugomba kubatandukanya imbaraga zabo zakabaye zihura ukazigira kandi ab'ingenzi muri bo ubona bashobora kugira ubwenge abo ugomba kuba ari buhashya ugapyinagaza ni bande se muri kano karere k'ibiyaga bigari jewe kano karere kose ndakaza muri central eastern central africa ntabwo bameze nk'abanyarwanda rero reka mbikubwire abanyarwanda nibo bakaza kuva kuri atlantic coast kugera kuri indian ocean abanyarwanda bameze nk'abanyarwanda abo ntasha abo biri abo muri west africa singiyeyo biri bya ba mansa musa bakera bande cyangwa se abazungu barabo bo mu burezi sahara
ariko twebwe hano muri nta bantu bimeze nk'abanyarwanda ubu icyo ushatse kuvuga ni iki kubirebana no mu butwari no kumenya no kwihagararaho no kuba abantu bujuje rega bari no kuba umuntu rega wese umuntu ufata umuntu bakamubaga umuntu akamurya abantu bakaserebura akamurya kandi bakanaserebura ora abanyarwanda bishe abantu ndangirabyemera bakora amakosa ariko ni ikintu baremewemo kugira ngo bapinagazwe bashirwe hasi kuko icyari kirazira barabanze barakibaka abakabaye amaso y'ubwo bwoko bw'abanyarwanda babakuraho bavana habami n'abatwe n'abandi bantu bari bafite inkuru no bakajya bareba abantu bari basanzwe ari nk'abanyamusozi n'iki bakaba bishaza ku ntebe z'ubutwari bakaba bagira ijambo n'ururimi n'imikini ruragure ko ndabashaka kuvuga ubushinyarwanda nk'ubwo bwo bicuvuga nta muri cyari kinyarwanda ose umuntu abwira ngo ndikumva abantu bavuga ndikumva ntabwo ari kinyarwanda Aze. Ngo urako rikise. Ngo ndimo kurya. Nuriye si kinyarwanda. Ashwi. Ni ndikurya se. Oya, ugushaka kuvuga ikinyarwanda ni iki? Icyo ushaka kuvuga? Oya, utwo tuntu tubiri. Ndikumva ndikurya. Ndimo kurya. Ndikumva ndimo. Ntabwo ari kinyarwanda. Ariko uvuga ngo ndikurya. Ndikurya na ndimo kurya byose ni bibu. None ikinyarwanda kiri cyanyacyo ni iki? Ikinyarwanda cyanyacyo twicyo twasanze eh barakozagura kuri iki kavutse indarya eh atari ijambo ryakundaga kuvuga ngo turakora iki ndafungura katuvuge reka tubyemere dushye muri ubu sino bivuze nabi oya ayo bwo nibwo bivuze nabi ahubwo ndimo nyine ni gikorwa kiri gukorwa okay ndabona ururimi ariko ni influence ikomoka mu rukiga ni influence ndabona ururimi rwa ikinyarwanda cyumwe ikinyarwanda cyanditse muri bibiliya Iyo dufata uko ari ikinyarwanda cyo mu mbere bahereyeho gute kandi mbona hari abantu benshi bamaze kugihinyura iki kinyarwanda cyo muri bibiliya bagihinyura kandi bwo batakizi bavuga yuko atari ikinyarwanda rero mpamvu bajya gucukumbura no mu zindi ndimi erega baracukumbura se niba mu kinyarwanda abakoze translation bahinduye bayisha bafite aho bibeshye bajya gucukumbura mu zindi ntacyakirimo ngo nabo ni abantu bound to hell dusubire kuri twashaka Wari kuri bya Kongo kuri abanyarwanda hari hose ngo ari urwanda. Yes. Kuba ari urwanda ndakwereka nashaka kwifasayiza inyo kintu yuko abanyarwanda. Jewe ayamo ko East Africa ndayazi. Ubucuye bishi ndayizi. Abo muri Central Africa cyane cyane abo muri Kongo nabona rabamenye. Ubone muri urwo myumvire mindset no gutekereza no kwibwira. Bari abantu bari hasi cyane. Aho ndi bibugande hari umunsi wapfuye umusirikare kubera ko bamwe baze Museveni bahoze barya inyama bishimye ko uwo muntu yapfuye yuko uwo muntu yapfuye ubundi mu muco wa kimuntu uwo ruvuye ko abantu barimo bararenga uwo muntu bari we inyamaswa kuko umuntu niba yanapfuye yari afite ibyo yakoraga wenda byari bibi okay ibyo ni byose niba hari ibyo uvuga ngo ni bibi ariko afite ibyiza yakoze hari n'abandi bavuga ati hari ibyiza ibi n'ibi yakoze icyaka byose ushaka kumugira umwere cyangwa kumucira urubanza ariko ndavuga ngo ko amaze gupfa kandi ukabumushije ibibi kandi nawe uri mubi kuko nta muntu uri ku rwego ruvuga ngo yakwicara yagacira abandi banza nawe ni mubi noneho kandi wakumva ibyo bamurega cyane cyane igihe kuri urabyumvise sanga ari ibintu n'undi muntu wese ubaye yavuga cyangwa yakora ndetse yakora birenzeho ariko kuko ari abantu bari basanzwe bafite impamvu bashaka yo kugira ngo bitwaze icyo kintu bakubaha kuri cya kindi yavuze kandi icyo yavuze nk'umuyobozi ushinzwe umutekano icyo gihe nk'umuntu wari ushobora kuba yavuga ati nimukomeza gukora ibi haraza kuba ibi kuko leta ari kintu ndetse bibiri avuga ngo umutwari ntabwo yitwariza inkota ubusa kugira ngo ikubitishe abanyabyaha none se ubundi leta itarengeye twese tumere nka Somalia igihugu kijye mu magi nka cyangwa biriya byo muri Congo usanga buri murenge ufite abawuyobora bitwaje intwaro niba bafite ijambo noneho basigaye bacikamo n'ibice ugasanga niba hari umutwe w'abamayimayi rora hanga ufite nk'abantu 300 abayobozi batakumvikana umwe akavana mwaba akagenda akajya gushinga icyicaro cye hakurya hari none ibyo bintu Those can we really afford that? Ariko bariya ntabwo yomase bageze bayafite. Kandi bariya bano batuyobora bayobora isi.
ngidashaka ko twinjira mu hano kuri ngiye kutwereka mu kanya eh bafite gahunda yitwa somalization of Africa somalization bivuga ngo Somalia kuri asa Somalia yabaye ariko ibihugu byose hose muri Afrika mere gutyo hamere kuriya ibihugu bipfe birangira nubwo baje baza bagutora gure gusaba kugira ngo mwebwe ubutwarire ubutunzi bagire gute byose ariko uriya twaraniza ukuntu kutwicukura bya kuborohera uzukuntu bishe savibi ndese savibi ukabonye inkubi mu kubita nk'ibi ngibi byandize muzicanishe yumva ngo baze ari byakurize norose tewe ndaje nayo ibyo rwaye nabo bende wajya nabo bandi usiye ko njye n'ubundi sivuga ngo bahungire je nababwiye ngo ntabwo nahungira bari bari aba ariko ari kintu dushobora kuzakuraho none se pase tukira aho ngaho ubwo ishusho duhaye ituma irantambara muri Kongo itazashira nk'iyihe nuko bijyanye n'umugambi w'ishyaka gihugu w'ikinyejana cya 2021 yari cyo cyane rero yuko ahantu hose hagomba kureba ukuntu haba imvuru eh ahantu hose hari imvuru ntabwo aho kujya mu zirangiye barazongeza na reba nk'ubazanye abasirikare ba Kenya nabo Burundi bari abantu bagiye gutegura biriya bintu babaje gutekereza babazanye muri Kongo ngo nibo baje gwoshe ntambara gwoshe ntambara bafasha leta gukurwanya iki inyeshyamba yes inyeshyamba se ziriya nyeshyamba nyinshi ziriho kubera yuko n'abantu bishyize hamwe bamwe barwanya ko inyeshyamba zirazabicanye zibamereye nabi urugero ni nk'abantu bitwa abahema baribo bicwa n'abantu n'abamayimayi bitwa n'aba n'abari koreto n'abari koroto bamubwoko bw'abarinda babatukwa baba mu ishyamba bafite ingobe ziho by'ubushinwa babahige baza bagafata abantu bakica baga abantu nk'abo ngabo se wazabashyira ku rwego se kuko cya mbere na mbere nimwabahaye uburyo bwo kujya mu babanze baba abantu bari abantu b'abanyamusozi ari abahige ari nk'utunyamaswa none bo babaye batwari bafite intwaro ubwenge bwabo ntabwo bushobora ko iyo noza bahita ngo ni kodeko ya kodeko so iyo shyirahamwe kodeko hari abitwa ngo ni inyatura bo bagomba gufatira baravuga ngo bararengera inyungu z'abahutu bareba iriya ntuza emuvetura bashobora gufata nk'igisirikare cy'abatutsi deje mugimwije mu by'amoko ubwo rero iyo ngibyo niyo bagomba gupromotinga mugomba kumarana aha none Uburusiya kuki uvuga ngo irantambara ntizarangira kandi ntambara yamaze gushyikirwa yuko ari intambara hagati y'abakomunisti n'abanazi izarangira site ntabwo wabonye yuko n'ibyo kurya gazi bagombaga kuzaha abadage bayitwitse ubu ngubu burayi baza guhana ikibazo ubukonje buhari cyane bushobora gutwara abantu benshi cyane ubona iherezo ry'iriya ntambara ririhe intambara ye uko mireba hari gahunda ikubiye mu ntego yabo ya cyenda yo kujya bashaza intambara mu bihugu byateye imbere bikarwana byaba ngombwa zigahagarara ariko kandi bagomba bagashoza izindi kugira ngo izo ntambara ziproronje bitume ahantu hose abantu benshi ya gahunda y'abantu miliyari eshatu bapfa ubuze miliyari eshatu mpita nibuka muri bino bihe bya korona ho yari izengereje isi hirya hino hari ibiganiro nka bitatu twakoze ugaruka ku kintu kirebana no gupfa kw'abantu miliyari eshatu urongera ugaruka ku ijambo ngo muri 2025 hari inama y'abadayimoni izabaho ati kandi mwitege ko hari ibintu bikomeye bizahaba none paseri ko turi mu 2022 ubwo hasigaye imyaka itatu n'amezi none wowe nk'umuntu nkawe wavuze iki kintu ubu uracyabihamye neza ko hari ibintu bizaba 2025 yes none subikurahe ibyo nicyo bibaje bambaza njyewe uburyo ibintu byiga nabonye njye mu ishuri ibintu byanjye byiga mu buryo butatu njyewe nize isomo ryitwa stigmatized knowledge stigmatized knowledge ni ubumenyi ugenda ubona zimwe mu nyandiko ushobora kubona mu bitabo ntabwo bifite aha ngaha ushobora kubona muri za muri kuri websites zimwe bita muri interineti ifite ikintu yakoze gikomeye cyane
nuko muri giye kirekire n'abavuga ngo bakabahagarika abandi bantu menye uko bimeze ngo ari umugabo witwaga David Vaughan Ike yakuyeho ntandi byo bivuga ntabwo bikigaragara uko yari amaze kugaragaza akaga gakomeye cyane kagiye kuzura n'umuyoboro wa 5G iriya internet iruka cyane kandi ntabwo iraza ntabwo iraza kandi wayivuze mbere yivuze mbere yuko izo nsinga ziza zayo zatuma abantu benshi barwara indwara ya kanseri why uko ni za rukuruzi they attract cyane cyane ni somo kwatractinga gukura amashanyarazi ava mu kiringiti kitwa ionosphere bigashobora kuba byaza mu isi bikaza bigakora atera abantu indwara zikomeye cyane so rero hamwe n'ibyo ngibyo wari cyo n'ikindi kintu kiri certificate uzi uko ari program mu mwaka w'2025 ikingenzi gikomeye muri byo abadayimoni nubwo bazaza gukora iyo nama n'ubundi byo bazakora byarateguwe gukora ikintu cyo bita kingenzi kigaragara nabwira abantu nicyo bita owning the weather owning the weather bivuze ubushobozi bwo kugenzura ikintu cyitwa ikirere nimvuga ikirere mu kinyarwanda ngo bibworohe ikirere kiduha imvura ikirere kikaduha izuba kikaduha imicyo kwa imicyo imvura izuba n'izuba kugira ngo ryake kuko turabikeneye byose nk'ubu ngubu kamubaze warabona abantu kuva bavuka urabona abantu mu kwezi ku kwezi kwa gatatu kwa karindwi kwa munani abantu bamaze gushyira imbuto mu gitaka kubera imvura yaguye none ubu ngubu aho nagiye mbona ibigori aho kugira ngo hamere bitatu hamera kimwe icyo ni ikimenyetso kigaragaza inzara n'umwimbu muke cyane cyangwa umusaruro uzaba muke cyane hari abatari kuko twe turi abahinzi ugenda umuhinzi ndashaka twakaba nk'ubu imvura yaguye ubu ngaho yaguye ejo nabo bazatera ibigori ya twarimo tuva yuko abantu gutera ibigori nk'ubu abantu batera ukwe umwaka ubundi gutera kuba mu kwezi nibura kwa cyenda hagati kuba ngo tukibura nk'ibyumweru nka bibiri cyangwa bitatu tujye mu ihinga abantu bagahinga rona hangaha kiba ari ikibazo kandi imvura ishobora gucika hakiri kare hakaza naho ibindi bibazo ibi byose bimuri ya gahunda nakubwiraga ijyanye no kugira ngo uwicyo bita kugenzura ikirere ubwo babikore wakomeje kugenda uvuga iyo turimo kuvuga akenshi dukunda kugaruka ngo ba nibo babikora nibo bagira gutya nibo bagira gutya abantu benshi rero bakunda kugira confusion abo babikora ni bandi ubundi iyo tuvuze twahuranyije tuvuga ngo ni aba Illuminati twasobanuye aba Illuminati icyo ari cyo noneho wenda sinzi naba twabishyira mu kiganiro kiya cya kabiri nakubazaga ngo kubera iki wowe uvuze uti Uburusiya iriya ntambara ngo ntabwo izarangira uravuze uti n'ubu ngubu Burayi nabwo bugiye kubigenderamo ngo batwitse gaze yagomba kujyayo kubera iki itazarangira kandi aribo bayiteza nabo bagomba kuyihagarika impamvu bayiteza ntabwo byari byagera ku ntego barateza iriya ntambara kugira ngo ibyo bashaka kugira ngo babigereho ntabwo se wari wumva ubuhanuzi bukomeye cyane bugaragaza yuko Uburusiya buzasenya Uburayi ngo na papa bukamwica ubwo buhanuzi ni uherutse no kubumahungu bwa wa mukecuru w'umunyanoruveje yes ariko ubu papa muzahura n'ikibazo gikomeye cyane ibyo ngibyo sinshaka kubyita kuko ngo ari ibintu byazanywe na uriya mukobwa bariya bakobwa muri Fatima y'i Portugal ubwo Bikira Mariya ngo yabonekeraga yani wazanye ubwo buhanuzi ubu buhanuzi bumeze bute yuko Burusiya bugizwe n'abakomunisiti kugenda ntabwo nzi yuko abakomunisiti bazagaruka ariko bufite amakuru yuko ariyo politiki filozofi igomba kuyobora abantu mu minsi iri imbere ubukungu no muri politiki no mu mibereho y'abantu iyi politiki y'abakomunisiti se communism as a political philosophy nigomba kuyobora isi yes none se bikaba impamvu bateje iriya ntambara ariyo ntego bashaka kugeraho
kimwe mu bintu bigamije kugira ngo no komunizimu yemekwe uko niyo Satani azakoresha kuyobora bari mu isi nibyo ntambara nayo irimo tugaruke gato ya kucyorewe mu kanya na nkwaje kindi nkwaje ngo kubera iki wahamije ukavuga ngo muri 2025 ngo hari inama y'abadayimoni 2025 ngo hazaba ikintu gikomeye cyane ubikomora hehe ibyo bintu bivuga nibyo nkubwira ibyo kugira ngo gye mbimenye ni inkuru nataye aho nkura makuru amakuru yibanga buri gihe muri byo bita ngo ni stigmatized knowledge nabikuye ahantu ni inyandiko mfite yagombaga kubaho nyitega amatwi ndayumva ndonya ndayigenzura nihuza n'ibihe nibaza n'impamvu yabyo nza guhubona igitabo noneho kibishikishimangira yuko muri uwo mwaka ikintu gitega cy'ingenzi kizakorwa ari ukwigarurira ikintu cyitwa weather ikirere ku buryo bizajya byorohera abantu kuba umwanya wo kudufatira embarago mu by'ubukungu bagufatira embarago mu by'ikirere cyawe kugikontrola baguteza inzara cyangwa amapfa cyangwa imyuzure ubukene bukabatera ku buryo ntacyo mwageraho ugasigaramo basabaho abantu bashirika abantu bwabo bakigaragambya bibo bibereye hariya bagahirika leta bakayikuraho kandi mara gukoraho leta bakaba nta kindi kintu bakora icyo ni kimwe kizabaho 2025 yes ikindi kizabaho ni iki kuko ndashaka kugera kuri miliyari 3 wavuze zapfa njyewe ni ikintu nshaka kumenya urabona hari umuntu duherutse gutumira atanga ikiganiro agaragaza ngo 2027 ngo nibwo imperuka izaba avuga ukuntu Yesu azagaruka ashingiye ngo kubirebana n'iremwa ry'isi ngo ku kinyagihumbi cya gatandatu byose abyinjiramo aho rero nagize amatsiko abanse ibi bintu ko numva byenda guhuza nk'ibyo Pastor Musisi yavuze 2025 yaba wenda ari ukuri yagiye imbere wenda ari cyo kintu gikomeye kizabaho urumva jye iyo umuntu yayobye mu by'iyobokamana abapfuye nabi uko iby'iyobokamana iyo biyobemo ariko kandi nibyo byakaba bidufasha bari bibi cyane abo ngabo bose Satani yarabahamagaye hari idini ryonzi ribara rityo ryo ribara imyaka 600 rikabara rikaza kugeza kuri 2027 Yesu kuko bamubara yuko aribwo yagiye mu ijuru cyangwa nibwo yabambwe isinzi ibintu nk'ibyo ngibyo noneho barangiza bakongera bakabara ubukuvu ubwo kuza kugera none icyo barwana cyo nuko imyaka 2000 noneho ngo 600 yuzura bavuga yuko Yesu ajya mu ijuru cyagiye mbese gahunda yirangira yo ku isi byari imyaka 400 none ubu rero imyaka kuri bo 200 yuzuye kuko twe turabara 2025 na gatanu na kabiri 2022 ariko baze uhereye Yesu agiye mu ijuru ntabwo yabyakaba ntabwo imyaka 200 bayakageze no icyo gihe bo ntabwo babariye Yesu yavukiye ntabwo ibyo bibara babariye Yesu yagendeye ubwo mu kugenda imyaka 400 yari yuzuye none rero imyaka 2027 kuko hari ubushakashatsi bwerekana ko Yesu yavutse mu mwaka wa 4 mbere ye mbere y'ivuka rye ubwo ni imyaka 4 yavutse ku wa 4 nuvuga ngo baraga batuka hejuru nuvuga ngo umwanya wo gutangira kubara umwaka wa mbere wakabaye uwa mbere mu by'ukuri ni uwa 5 wakabaye uwa 5 hari imyaka 4 batakaje ariko bahise batangira kuri 0 noneho inibivuyemo iba iratakaye iyo tuvuze ngo iyi myaka runaka ubu nk'ubu ngo tubara imyaka 2020 2022 uhereye ryari se mwivuka ni kwivuka rya Yesu ariko yakaba ari imyaka ubundi kuva Yesu avutse ubu ni imyaka 2026 gute kuko batangiye kubara bibeshya imyaka 4
iyo myaka ineri yabaye cyangwa ritaraba yari yarabaye uko yari ariho n'ese umuntu atangira kumbara ruko ariho nagira ngo ahubwo iyo myaka bavuga kuko babona babaraga baturutse ku miriro bamanuka hasi Yesu akaba yaravutse bitaragira kuri zero ahubwo habura imyaka ine ngo iyo myaka irangire yes bo zero bo Yesu baburiye imyaka ine niba barabwibye barayibwibye baburiye imyaka ine ni ukuvuga ngo babara iryo dini ni dini rihe ni dini rihe na barwo sababundo abantu bari active muri iminsi bashushye imitwe kare abadive barashushye barashye cyane abandi se bugira ngo harabandi bavuga bene wacu bari za kibeho barareba muzuba ngo ni imigisha igiye guturuka bakagera mu mazi yawo abandi muri abarokore dureje ubundi bari bashashanye ngo Afrika imipaka igiye kuvaho tujye tuvaha tugende tujye Tanzania ntawo gufasheho babivanye ibyo babivanye ngo ni ubuhanuzi yaye hari wabihanuye ngo imipaka igiye gukurwaho yose igiye gukurwaho ndetse abantu bahana imigisha arababwira ati ufite akantu umufuka n'agakuremo ngo ntabuka kirake ngo kabaye akimana ariko basi uvuze ishinga oya turugarijwe uvuze urumva amadini ubundi Alice Bailey umugirwa kazi wa Illuminati yavuze ko amadini agomba gukoreshwa nk'ikinyabiziga kizafasha kwihutisha umuriro muri Antikristo mwisi nibyo ibi ngibi turimo uvuze icyo ngiyeho mita nibuka kuko giterane nabonye ejo bundi ni umuntu anyoreje link ntago nari nkizi ntago nakibayemo sinanabizi uko bimeze ariko anyoreza link giterane cya Afrika haguruka cyabere hari ikigali ngo bari barimo gusoza ariko mbona abantu bazanye ibitambaro abandi bazanye ibiti abandi bazanye ibiki apotre gitwaza bamurikisha amaboko bose bo kugira gutya avuga abwira abantu ati wako wazanye gusa karakuzanira ibyo ushaka byose n'ose pasi n'ikibazo bikomeye cyane uzi kibitera se ntabwo twashoboye kumenya uwiteka Imana yacu kuko iyo tubaza kumenya uwiteka Imana yacu umuntu yakaba yatubwira iby'Imana tukabibona ko dufite aho duhuriye nayo none ntaho duhuriye nayo ikize cyose tugomba kucyemera none kubera se cyo tukiraho gandisha kubaza ikibazo Liya nivuga butumwa rimeze rite cyangwa se nubuhi butumwa Liya nivuga butumwa ryo kwamamaza kabaraka twe turabivuga nta nkomyi uko ntacyo tukirengera urabwira abantu barasa nk'abasase Liya ni ibintu byarabirebye none umugambi wa kera wacuzwe ubwo n'ubuhanuzi bwawe mu buramanuka none ubuvuga yuko n'imipaka ikuweho ikuweho hega ni byinshi byavuzwe ubu dufite amasezerano y'ibipfunyika twikoreye ntiwabibura pazi ubundi buriya ntibizabaho wabivuze ko nawe atoroshya akazi ariko kankubaze niba turi abahanuzi ubundi biri kivugura kizi mu Efeso iravuga ngo bamwe yabahaye kuba intumwa ze intumwa ze nk'uko Uwiteka yatumaga abahanuzi be none twise intumwa kandi tukita n'abahanuzi bose shaka kwata ku muntu nk'umuntu individuel kuko umuntu afite ibibazo bye nawe ariko kavuge imivugire nabonye itari myiza kino gihe cy'imperuka cyo kwamariza Kristo kuza kuki tugomba gutandukana na Paul kuki tugomba gutandukana na Petero kuki tugomba gutandukana na Yakobo na Yuda abantu bavuga binkwakuzi banditse muri Bibiliya ibyo bavuze ntabwo bigeze bavuga ibintu bya prosperity ntabwo bigeze bavuga ibintu by'iterambere ntabwo bavuze ibintu byo gukomera kw'ibihugu na Isiraeli ntibigeze bayihanurira ko izakomereka bigitangaza Yesu yavuze yuko ahubwo ugiye kugusha ishyano umujinya uzaba uri kuri ubwo bwoko niyo mpamvu bazajyanwa ari imbohe mu isezerano rishya ninde wahanuriye Isiraeli amahoro wayihanurira ute amahoro kandi yishe umwami wacu ariwe mwami wawe ubari mu gihe cy'umujinya w'Imana imyaka yose kuko baracyamurwanya stilu nabwo ubu bamurwanya uzajya muri Isiraeli bavuga ntabwo Yesu azwi kereka ibintu byo kubya mukerarugendo gusa abantu bagenda bakajya kurenga nabagenda bakajya kuzana n'ubutaka bwaho bw'umugisha buhesha umugisha abo ngabo rero bari ni nabo batuma n'abayuda badashobora kwizera ese umuntu w'umuyuda ashobora kureba ufata ibitaka by'iwabo byikoreye ngo utwaye umugisha kajya kwirirwa ubwira abantu b'iwanyu uri mu nakira umugisha none se wowe uri umwisirayeli
uyu muyuda nyawe cyo ntago wakwizera ko urabona bari umusazi mu mutwe ahubwo ibyo ubyumubwira ntago yabyemera tabate nabateka mitwe bariya babo yikiri ngira ukuntu niyo mpamvu twego batwita goyimu baravuga ngo twe turi nk'abantu ntago dushora kumenya imana witeka ntago tumuzi niyo mpamvu twikoreye bitaka buriya iyo vuze ntago ushora kumubwira ngo Shalom ngo yumve ndumva hano barokore bene wacu ngo Shalom ntago ushora kwibwira umuyahudi ngo gusubize mu Shalom se biri biki uramubwira amahoro se wowe amahoro uyamuhesha nkandi wowe koko no eh ah niyo mpamvu baradusuzugura kandi bakaba badutsinda eh twebwe ntacyo twabamariye none se pase wowe uravuga uti Pahuro Yakobo Yuda nabandi bose urabarondoye nari nkubajije ese riravuga butumwa ntahantu ihuwe n'ibyo byaba Pahuro ndonye nakubwira ni uyu muntu bivuze kafite imbaraga mu isi uyu ni bizasorewe niwasanga imipaka igiye kukurwaho koko ese namusikureho cyaba ari igikorwa cya mwuka kandi yavuze ko ari Imana ibivuze nese abantu baragura ubu ntabwo dufite abapfumu nk'abamagayari na binyirabiyoro uzagende ureba abantu bategereje yivuze magana abantu bahurura bataga amatwi ngo bumve bamutega amatwi none se ntabyo yagize hari n'umuhanuzi njya numva muri iyi minsi ugenda wiyasira ngo yahanuye ngo urupfu rwa Habyarimana ubu tugatabaza Meshaki umuntu akarira kuri yukira imyaka n'imyanirwa Meshaki ngo yaramuhanuriye rero no that is ibyo ni ntuza ni sosare ni it's actually ni 1430 kuragurira kubwira abantu ibintu bizababaho kandi ubundi muri bibiliya iyo waraguriraga abantu kabwira ibintu bizababaho ubundi wagombaga kwicwa ntabwo bibiliya yemera umuntu uragura ubwo no kuragura si ubuhanuzi yajyanye guhanura se bite ubuhanuzi bw'Uwiteka uva Imana ariyo yamutumye ngo abwire Habyarimana shaki nkanyuma ngo bikore iki ngi mubwire yuko ubwami bw'ibukoyo nkuko Daniel byagenze baburona abwira Nebukadineza ni ukuvuga ngo oya ntuzi pasi bibiliya igaragaza ko Daniel yabwiye Nebukadineza ati ubwami bambe Belshazzar yaramubwiye ngo ese kankubaze ubundi Habyarimana mbere y'uko apfa kugeza ku munsi yapfiriyeho nicyo yari akeneye kumva uretse n'ibyo ntari akeneye kumva umuntu amugambi ngo amayivuyeho we ni umwami ntabwo ushaka kuri umwami yari akeneye kwakira Yesu akihana ibyo bintu bisigaye ntubimbaze ingoma n'ubundi zizavaho ntabwo uzabaho nk'igiti kuvuga ibintu bizaba kandi byarateguwe n'ubundi ntabwo nta kintu ntacyo rufashije uwo muntu Habyarimana yari akenewe kubwirwa Yesu Kristo kuko ubwo yari umugera aterekeraga n'abari abantu bafatanyaga nawe mpamvu nyine Imana yamuvanyeho none se nta muntu Imana izavanaho ku isi ubundi ukanongera mbivuge nahuranyije ubu bwami buriho butegeka isi ntabwo ari Habyarimana twe tuvuga ibintu mu buryo bwaguye twe turareba isi iyoborwa nande nk'umubumbe nyine isi nk'umubumbe iyoborwa na Satani n'abambari be n'imikorere ye abandi bose ni nk'uko areba abanyumba kumi bisanga bari muri system niyo mpamvu bakurikiza ibyo babwirwa for example Habyarimana uzi ko bari bamubujije gusinya amasezerano ya Arusha bari bamubujije nibo bamubujije se mwese icyatumye asapfa ari igiki twe tubabwira tuti Magufuri yazize gushaka gukora iki ariko ntabwo abantu babyumva ni ukuvuga ngo amasezerano ya Arusha yagombaga kuzana amahoro mu Rwanda kandi ibyo bikaba bihabanye na gahunda yo kumena amaraso yarayasinye Habyarimana arazara nabivuga rwose uburyo avuye yabigize asubiyeyo amasezerano yari yarashyizwe kera ariko wari utaravuka giraho ayo makuru yose ntiyazi pase yose ntiyazi narindiho amasezerano yari yarasinywe hanyuma hari icyamujyanyeyo kwari uguhamagarwa n'abayobozi bamukikije barimo n'abari yanyerere yari akiriho n'abandi ngo bamugondoze ngo yashyire mu bikorwa kandi yavuyeyo yemeye kuyashyira mu bikorwa none pazi ibyo bintu urabihuza ute no kuba uri yaramuhanuriye yuko azapfa kandi arimivuze ngo na Belshazzar yabihanuriwe na Daniel ubushatse kwerekana ngo n'ubundi yatari kubihanura byari kuzabaho
Belushazari bamushize no baguma kumukura umugambi hari hari cyo bita kugambirira Imana ifite uko yaragambiriye kugambirira ku Imana ko gukiza umuntu ufite icyo twita ibyiciro igihe rero cyane Nebukadnezari cyari igihe cy'isero rya kera ntabwo cyari igihe cya Kristo icyo gihe kugira ngo umuntu yemerwe n'Imana nuko yahindukiraga amategeko ya Mose abanyamahanga nk'abariya bose icyo bazize Nebukadnezari urwagomba urwisha umuhungu we n'urwagomba kuba rwaramwishe ariko Imana ntiyabikoze Imana yabwiye Belushazari iramubwira ngo yewe Belushazari kuko wamenye ibingibi kandi ukabimenya neza yu naso akiriho yakaba yasize umurage wo kugira ngo abantu bose bazubashye Imana ya Isirayeli kandi ngo utazubaha Imana ya Isirayeli iwabo hazahinduka icyavu muri yo mpamvu tsirwe n'urubanza kuko ntibashoboye kubaha ibyabaye kuri so ubwo yamaraga n'imyaka irindwi arisha nk'inka ibyo ntibashoboye kubitekereza ahubwo waraje uranywa uhamagara ishoreke n'abandi bose ishoreke zawe n'abandi usuzugura ibikombe by'Uwiteka Imana urabona babizanye mu binywere mw'inzoga Nebukadnezari ikintu atakoze hariho abantu nyine niyo mpamvu twebwe Bibiliya iravuga ngo twebwe tuzazira akabarore twasuzugwe urumva rero ibyo uwo yakoze Belushazari n'uwundi yagomeye Uwiteka niyo mpamvu Imana yagomba kubwira ko agomba kuva ku bwami ni kimwe n'uyu Habyarimana wavuze ngo yaraterekeraga agiraga gute nawe ntabwo yigeze yubaha Imana niyo mpamvu Imana akoresheje Meshake ngende amubwire yuko nawe agomba kwiyeka nkwibarize buriya Habyarimana yigeze abwiriza ubutumwa bwiza urase yabuze abamugiyeho wowe se ufite gihamya nta gihamya afite abamubwira nka bonga bonyine abamubwira nka bonga bonyine bamubwira ngo ugiye gupfa kumubwira bati baze reka ikiganiro tukirangiriza ahangaha sibyo kitubanye kirekire tutarinjira kuri ya miyoborere y'isi ngo turebe ibyiciro biyoboye turebe niba ari Imana iyoboye cyangwa niba Satani ngo twagiye twerekana bibi biyirimo n'ababikora ntabwo turabavuga ariko mu by'ukuri turashaka kugira ngo tumenye twese mbega tuyimenye tumenye isi kuko abantu barayibamo ariko ntabwo bayizi abantu barapfa buri munsi hari indirimbo najyaga baririmba ngo dore iminsi irashira irashira yihuta ngo kandi ko ishira niko abantu benshi bapfa batamenye umukiza noneho rero iyi si turayibamo ariko ntabwo tuyizi nyamara turimo turarangira tugenda umwanzi adukubita inyundo zo mu mitwe niyo mpamvu dushaka kumenya ngo abantu babyumve neza babisobanukirwe na situation zose bagenda bahagararamo bamenye ngo ibi turimo birakomoka hanaha rero ndagira ngo dusubikire ahangaha ikiganiro ahubwo niyo ngombwa dukora ikindi kijyanye n'intego twatangiranye ibyo ndabyemera ndajya ngo ndangize mvuga ngo Meshaki ambabariye kuvuga izina rye n'abandi nabo bameze nkawe n'abandi benshi cyane kandi bagomba kwamamara muri kino gihe bashaka kwitwa abahanuzi bashaka kwitwa intumwa bashaka kwita ibintu byose ku bintu bwa kare ukaba ari umuhanuzi kandi ukaba aradugiteri abantu iriya muri ntuza muri Nigeria hari uwihaye iri garade ry'ikirenga i Buganda nari nzi witwa Professor Professor Kayiwa noneho undi we yise the supersonic man of God supersonic uvuga umuhungu w'imana umugabo w'imana kabisa ariko ku rwego rumeze nk'uko hejuru ikirenga rumeze nk'icyogajo baze kadusubukiyaga icyo washaka kuvuga cya nyuma nicyo nashaka kuvuga abantu mureke tugaruke ku rufatiro rwo kwamaza inkuru za Yesu Kristo just being simple ntabwo ari ukurwanya ngo abantu batumenye mwera n'umuhanuzi w'imana kuko umuntu rumva neza umuntu icyantu cya mbere na mbere iyo atangiye kukubona wowe ubwo yatangira kukuba akubona nk'igitangaza umaze kwangirika imbere y'imana ni abantu barebe Kristo wuvuga yuko akomeye ahindura ubugingo bwabo nayo guhorore muri ibyo bintu wibutsa abantu ibyo wavuze ibyo wakoze undi akazana ibindi bintu bishya
ubuse ko twibuka Yesu ko twibuka ibyo yakoze ibyo twamamaza kandi ntabwo tubyamamaza ngo tuvuge ngo turamaze ibyo yakoze tuvuge ibyo yakoze kugira ngo tumugaragaze nk'umuntu wabayeho w'igitangaza kandi ko mukumuhi muri we arimo turongera ubugingo buhoraho yabwiye abisirayeli ngo yaba mutanyemeraga ku magambo yanjye nibura mwakawe mwe munyizera kubwo imirimo nkora nico yashakiye ko abantu bamwizera icyo yarwanaga nacyo kuko umwizi yabayize Imana uburyo iyo dukomeje kutinda mu bintu mu byukuri tuba twihemukira nubwo tuba tuvuga ngo data haje amategeko n'iki ngo umuntu ntavuga kuri runaka ngo oya ni ikibazo gikomeye cyane ubu ngubu ibihe birimo birarangira murakoze rero Imana baho umugisha reka ye ntarangiza mvuga ngo abantu ikintu bakwiriye gukora nuko abantu bakongera guca bugufi tugashaka uburyo twasubira ku rufatiro rwize rw'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ngo tumukorere bigishoboka kuko ibihe biro biraducika amina kanyu mudusengera utanga adresse yawe ya adresse yanjye ubone nahangaha niho ntuye ariko ugira telefone yanjye nomero 0788 5066 76 ninayo ibaye kuri WhatsApp umuntu yumvise ibyo mvuze bitamunezeje yanampamagara nkamwisobanuraho amubwira n'impamvu ibyo bintu bimeze kuriya icya kabiri ndatumira abantu bose yuko tugira aho utangira inyigisho zo gusubira ku butumwa bwiza aho hitwa mu Nyakabanda aho mu Nyakabanda buri cyumweru kuva saa saba kugera saa kumi izo nyigisho tuzitangira ubuntu abashoboye kuzizamo nubwo ari bake cyane ariko mu by'ukuri hari icyo byabafashishemo rero nkaba nibwira ko tuve mu bintu byo guhora umuntu ashaka guhangana erega n'abantu ntabwo tubaho iteka ryose nyine ushobora kuvaho nawe ushobora kuvaho kandi aricyo wari umariye ugasanga tutandukanye aricyo tukakabaye dukora tutakoze ubwo dukora kano kantu kuko Imana yaduhuje ngo dukore kano kantu ubwo ngo tugomba kugakoresha mu gihe Imana ikidushoboje aharaho hari icyo byazakora ku bantu ugiye nsigaye ndeba ibintu biberaho hirya no hino ku isi ibintu twagiye tuvuga byakanguye abantu bari aba bakobwa bakirarise haguma agatsi muri amwe ne data kamanzi those are good products hari n'abandi rero batavuga ariko usanga ari ahede akakohereza mesaje biriya bintu dore ibintu nanjye navumbuye nabonye bariya nuko bashobora kukodidetika bajya kuri YouTube ariko n'abandi bavuga so rero Imana ibahe umugisha murakoze kadusenge Mana shima kubw'ubuntu bwawe cyubahiro n'ikuzo n'ishimwe kubize izina ryawe rihera bana natwe utugire neza turinde icyago turinde ikibi kandi duhe gukomeza no kugira imbaraga tukize ibyago n'ibyuririzi n'indwara z'uburyo bwose z'iki gihe cy'imperuka kugira ngo iminsi dusigaje mu isi mu gihe isi kiriho twamamaze ukuri nk'uko twaguhawe na Yesu Kristo ushimwe kubw'ubuntu bwawe mwami kubwa Yesu Kristo mwami wacu amina Ya pasa murakoze cyane reka dushimire abari badukukiye mwese tubasaba gusharinga ubutumwa bwiza ngo mwe kubwihererana twese tukomeze gufatanya kwagura ubwami bw'Imana mukomeze kugira ibihe byiza kiganu nakagaruka tukomeze gufatanya kwagura ubwami bw'Imana mukomeze kugira ibihe byiza kiganu nakagaruka Guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi nawe nshuti yanjye aza kwa Vicky Kambale